Nari nabonye inzu nziza imeze neza, nshobora kukurangira. Wowe ni bwo bwa mbere dukoranye, ugaragaza icyizere. Hani wawe rero ndahemera, urabizi ndi umwana. Araje mufundi hambe mukiye. Bene yo kurya nyuma ni hehe? Kurya nyuma? Eh nangabo. Wahageze da wahageze. Oya mumba bari rero. Je na guterura. Arinjye wa murega bako bantu. Wai ya kujana. Ariko se ubundi ho ubundi umuntu abura amafaranga gute? Ndabaho nda amafaranga ari ibikiri biyajyamyeho nitebenje muri telefone n'inzara yanyishe. Ako inzara inyica gute? Hari uburyo ki nabonamo amafaranga? Mamagara wa mukira yakorenza afite ibifaranga marangire yiri nchaka inzu y'umugurisha. Nishakaba tari yacu. Chapase zuko bone nzu. Ndayimugurisha, ndayingiye kuyimugurisha. Nimugurishe atari yanje kandi ukarayigura kama amafaranga nanje ngabaho. Tangiye tababikoraga. Amamare mbura amafaranga. Alo. Iyi, ndiya kuri nzu. Ejya kuri, nyine. Iyi bose muraho. Iyi nari nibagiye mumbabare, nari mvuze mu mazina. Nari nabonye inzu nziza imeze neza, nshobora kukurangira. Iyi ukanyigura kandi kabisa, bari kuyitangira kuri make. Nyirayo yibye ingurube z'abandi, yiba n'inga, barangije baramufunga. Ubwo rero bishatse kuvuga ngo iyo nzu isa nayo iri cyamunara, yari igiciye n'imitungo ya leta. Kabisa kabisa. Kagira inkuru rero sha. Karekase. Nayigura. Nayigura nyine. Nurisi mbigenze nde? Sawa. Kuri mobile money? Nyine kuri mobile money wowe ubushize ibihumbi 350, ubundi tunayikuboneye. Irimo byose, akabi gati ko kwihagarikamo, ko kunyarabo. Uretse wenda ingurube zararaga bazakuka, nta kibazo. Shyira amafaranga kuri mobile money wowe, nta kibazo, ubundi mwigishe umuhereze makeya. Yewe data we, ubwo ugiye kumugira noneho nawe nishyira ku soko. Surayireba se, urayigura nka miliyoni ine, ariko nawe bazaguha miliyoni 12 zuzuye. Ubwo urikumva nanjye numva mu 1500, nta kibazo, ndiririrayo ngayo. Wabaye umukire, birenze, ndakwemeraga, niyo mpamvu ngurangiye n'iyo nzu, ugiye kuyashyiraho. Yashyiraho 3-5, nta kindi, ibindi tubirangize bubu. Nta kibazo. Kanyagushirireho, urikumva, kanyagushirireho. Ndakwizeye, nta kibazo. Reka nze mbikore, nta kibazo. Hano mfiteho 400 kuri mobile money. Reka nze ndebe ko nabikora byihuse. Sawa. Ariko mrete ariko ni umva, bwira abo bana batari kugumya gusa kugira niba aho muri sa. Uretse gato, umva, menya ko hari umuntu twari dusanzwe dukorana. Wowe ni bwo bwa mbere dukoranye, ugaragaza icyizere. Sawa kabikore.
Bon, nizere rero ko amafaranga akugezeho. He. Uje kureba message? Sawa ndabizi neza ndayohereje ko nyine nayo ifite kuri mobile money. Iyo nzi bari nziza. Ngo ingingi ngo nizore ngo bagari ingingi ndetse ari kuvugurura. Ko nabwo wabimbwiye. Ako ntacyo ntacyo tu ntacyo. Sawa. Eh. Amafaranga ndayabonye yangezeho. Inzu ndugira ikibazo inzu yo nda kibazo uretse ingingi yuko ibari kuyu bari bagitangira kunyubaka banki mufasha ingingi zari zitangiye kukubakwa ni ibibati biri ariko nda kibazo bahita yisiga gasima neza ugahita uhitera n'amarangi. Isaba message ndayibonye amafaranga kuyagejejeho. Ihute ihute nje kuyikwereka. Eh naribi naribi. Ah. Umuraho mbangira sha. Ni sawa ni sawa mama. Eh. None rero ara kandi narinje akakukubwira kandi nakantu ngo urumuntu wanjye urabizi ndakwemera naga kagira inguru rero ibintu byose dukora ndakwemera naye nanje no nyine ari umuvandimwe wari ugiye kuza kunzura twavuganye ko ari umuntu wanjye urabizi ni umuntu wanjye bari abantu b'abanyakigali iyo badusuye urabizi ntabwo wamwereka iki ntabwo wamwereka iwanyu inzu yanyu abarimbi ahubwo iciza nayo ni urabona hani wawe niheza ndakibazo nkubwo rutuno twurukubaka hato byaba bitwaye nyine no kugira ngo mu masaha 3 anzure n'ubwire ko no sinakina kurara ya ndarakenera kurara ni njoro mwiyakirira none nagira hano mu rugo hani wawe wabwiye kundiza mu masaha 3 ni utaboneka none wowe akagira ute akaza kanzura ngamubwire kari hano mu rugo tukaganira byose yarangiza Sibyoroshe. Ndakibazo kukugurira kandi byo ibyoroshe. Ibyo byo ndakibazo. Ibihumbi bibiri sindi bibaye. Birahagije. Ndakibazo. Ngo imfunguzo. Imfunguzo. Siza hano gusa sarwa murakenera. Ndahandi ndaje niyo wawe wandika hano akaza akabona ko hano ariho mu rugo ndacyo byaba bitwaye. Rikaze. Rekase ndakibazo mbonagaruka mukanya uhisuje kunywa ndagiye sinarara gacupa yo warara reka nje kunywa ninga mara ndagaruka ugiye wakinga sinuko shira hano musibuye eh ndakibazo eh sawa none wo ndare no bora turi kumwe hani wawe rero ndahemera gura bize ndu mwana araje mfundi hambe mukiye ibi byo ndakibazo reka umushita banza ze ndakugura na kanu humura na mundo faranga turagufasha muri ibi bikorwa byose d'amasego n'ibyo byose sinzi ko ndakibazo na masata tugusa reka nzaza ndanga sawa sawa iyi turi kumwe Ndiye kubimwe abantu bamwe amasaha 3 uriyo harabashitse bagiye kuza kumusura wa Kigali wasa kwagiraho ni wewe abagabo bari na magaso kaje kunywa sawa ino mukunda kunywa ariko ndabiri yo kambeginza ahubwo kambeginza avanza se magana 350 ngo abantu babuze amafaranga no kuri kwimana mana abantu babura amafaranga gute abantu babura amafaranga gute Yesu azabazana ndamwabije 350 nare ya mama rembora n'inzara kebeke neveke ndanzara y'umujinya ndanda y'umujinya ndamwemeje no ubugubu inyuzu isadaho ibaje ijaje tabindi bibose Nazi ni mire kanyera yasigaye ni gende. Araba yaje gusasa. Araba yaje gusasa. Tarebe. Bravo, boss. Kome. Yanzu rero yari iyi ngiyi.
niyeze iyi niyi gigi tugiye niyo ni yugiye kugura miliyoni nyen za kibazo none si ko ona kare nziza ikibazo ni kimwe rero katare womenyere ngo komisiyo tuzakora cyane nje ndu mukomisiyoneri mushasha ari kuzubwenge uzi gukora ikintu neza iyi nzu da kibazo yino kuyigura miliyoni nyen si yino yigi ndu hari kibazo yifiteho none si ubundi kumbonye ukoresheje nimero y'umukomisiyo dusanzwe dukorana yaye na nyine na ura nanje ndi umukomisiyoneri mushasha ndake ubura akarundo n'umuze arafunguza na ubundi ndakibazo yino nzu ndakibazo nyine buretse agafunguzo sinzi wari wandijije wanapo eh buretse buretse inzu ndakibazo inzu ndakibazo sinzi nikubona n'iki nje ndakibazo ndakibazo uyishire wenyirizo jano ni wanje umbere kibazo fite hano iyi nzu ntabwo ikwiriye miliyoni enye ntabwo gato ntabwo ari wowe ntabwo ari ko muri abasazi mwese muri bazima mwewe ngo ntabwo mugwaye mu mutwe rero sinzi rero mvuge kiri kugurisha nti ubwo nyitegeze kwa ndagiye uraye mu mutwe umusazi guseka bireke none sinzi uko ni kwa miliyoni enye mukinga je iyi nzu ni yanjye nyine ntabwo ari kwigurisha kona gutije nzu ko warumushitse kugusura yaje nigendere bani muzanjira nigendere ndi kwindi byaga ndi ko dufaranga wambaye ngo nje nakango gacu gusinzi ni umugabo ni warumusaze nzo ndaza ikibazo gihari niki bose ni wamushitse ibyo ndi kubona hano nibyo cyangwa ndi gutungurwa nyene buriya nyene inzu idinzu byo inzu yo inzu mbese ndakibazo inzu nuko uno nari mutishije reka mutize gatoya undize nako inzu ni ya yanje hani wanje ahubwo mugire neza mwava hano gasiga muhavuye hako gende abura ibintu mukuvuga inzu nyine inzu ni ya ni yuyu nyine ibyo ndi kubaza we wa mugabo we babarira utere kutuvangira ubutirete gato uyu ni umukomisiyoneri komisiyoneri w'ibikizi agurisha amazu akaranga amazu ye babuge kinzu yanjye ku isoko nzanjye ndi kuyubaka mu nzu ngire ku isoko inzu ni yawe nako ni yuyu ni yanjye oya ni yawe bamagara na oya ni yawe ni yawe wambe ni yawe ni yanjye nyine ni yawe oya ni yawe ni yuyu none nzu ni yawe wari wayi nje ubereka amatika tababwira sindi kumva ibintu ndi kumva ari nge nako ndi kubibona ariko inzu nyine byumvikana siye ni yawe ushobora kuba uri kuyigurisha nyine wowe ntabwo mbizi umva rero nyine tega amatwi nkubwire ko bizagiye rero icyo bivuze iyo nzu niyaje kunyereka niyo yini ngo niyo none ibyo uvuga ni ibiki iyi nzu ni wageze hano uje kugira utaha wageze hano uje kugira ute nyine nyine iki oya ibyo nzu byo ni yawe nako ni ariko zubonde muri mwebwe ko ndi kubona mwasanye ndamenya ari yanjye n'ubusa ari yawe ugeze hano ukaba umuntu urwaye zino mfunguzo nini ibyo byo simbizi akura umuzima rata heba hani iwanje njyewe heba gute rase uragura inzu cyangwa urundi ni njyewe byaba mwaka by'inzu ni njyewe kwanza nubwo biri hano biri no muri banki kinzu ni kerodi njyewe nayubatse imvuye ufata amafaranga muri banki we yambwiye nyine yabwiye ikibazo ko kimeze kwishyira ku isoko ni nta madeni yawe nyine ntabwo ndi kwigurisha mbese bimeze gute izi mfunguzo wazimuhaye gute dore yaje gasaca tu n'igice za mu gitondo abarambwira ati rero hari umukobwa wa ndera turaga nawe uri umukobwa niba ari umukire w'i Kigali urabona igihe wabonye ni habi ngo ndaje kwamwereka ngo yamusuzugura bakamwanga ngo ni mutize iyi nzu ngo aze ngo arimo muri ayo mwereka ngaramara nk'amasaha atatu ngo nyuma amasaha atatu ngo arabaje yambaye n'ibihumbi bibiri ngo kunywa agacupa ngo babe barimo ugatera kuva uruguzi ngo yamamare ngo ubonaga uri mu bintu byinshi ukira imfunguzo ntazanye nubwo muricara ntagenda nanjye ndaba naje aho nari ngiye ngiye gufata agacupa nsanze niyo irangamuntu kandi ntabwo tujyaga mu tubari tutagira amarangamuntu ndavuga ati rero ni imwe muri ya gahunda yo kugira ngo arebe imyaka y'umuntu n'iki cyose ndavuga ati kangaruke mu rugo ndafite irangamuntu yanjye ubwo nsanze mu bushwana inzu hangari kuyigurisha ngo uyu mubaze nanambwe iyi nzu yanjye ngiye ku isoko nawe ngashyira ku isoko none se amafaranga yanjye uracyayafite nyine amafaranga yo amafaranga yo
iby'amafaranga byo موفاه مش قوانا مهانا موفاه